Umva neza iyi nkuru irimo isomo, ndabizi uraza kugira icyo ukuramo. Igihe kimwe umusore ukiri muto rwose yegereye se, arangije aramubwira ati: "Papa, nkeneye amafaranga nkajya kugura imyenda mishya, ndetse yewe nkagura n'indi miguru ibiri y'inkweto kuko ibyo mfite byose birashaje rwose." Ise arangije aramubwira ati: "Mwana wanjye, dore nta mafaranga mfite, mama wawe ararwaye kandi no mu ifamu rwose urabona ntibiri kugenda neza." Ubwo uwo mugabo yari umworozi. Ubwo umwana ahita arakara cyane ati: "Papa, kuba mbayeho gutya byose ni wowe wabiteye, kuba mama arwaye nabyo ni wowe wabiteye, ubukene nta na kimwe rwose butagukorera kibi." Ubwo umwana arakata aragenda, ariko agenda arakaye yitotombera se. Ubwo bukeye bwaho umwana ari kugenda mu muhanda abona undi musore bangana wambaye neza rwose, ndetse yari ari kumwe na se, se ubona yambaye neza, agakote keza gasa neza ndetse n'agakweto keza. Ubwo umwana w'umuhungu yegera uwo musore wundi banganaga ati: "Shaha, wowe ufite papa ugukunda ahari, iyo myenda ni we wayikuguriye?" Undi nawe arasubiza ati: "Oya, iyi myenda si we wayinguriye pe." Ubwo arongera aramubaza ati: "None se iriya yambaye si we wayiguriyeyo?" Undi nawe arasubiza ati: "Oya, si we wayiguriye." Undi nawe ati: "None se iyo myenda mwambaye ninde wayibaguriye?" Aramusubiza ati: "Iyi myenda yose, iyo nambaye ndetse n'iyo yambaye, ni jye wabiguze." Ati: "Wabiguze ute ubwo?" Ati: "Mu rugo nakuze turi abahinzi, rero nabonaga imvune ababyeyi banjye bagiraga kandi nta n'ikintu kivamo, ndavuga nti ngomba kuzabihindura. Ubwo nakoze cyane rero, nkora cyane ntaruhuka, none ubu naje kugira amafaranga nyine nikura mu bukene ndetse n'umuryango wanjye." Ubwo wa muhungu abyumvishe ahita yumva ko kwitotombera uko wavutse ntacyo bisobanuye. Isomo twakura muri iyi nkuru, burya baravuga ngo aho wavukiye si cyo kibazo, ahubwo aho usaziye niho h'ingenzi. Wikwitotombera ko uri mu bukene, ahubwo uri gukora iki kugira ngo ubuvemo? Rwana n'ubuzima bwawe, uhindure ibyo ugomba guhindura, kubera ko nta wundi uzaza kubiguhindurira. Iyi video niba hari icyo ikwigishije, wakora share no ku nshuti yawe nayo ikabasha kuyimenya. Njyewe ndi Niyo Daniel, buri munsi dukora post, tunejejwe no kubaha inkuru zibigisha. Niba utarakora subscribe, kanda ahanditse subscribe ubundi ukande no ku nzogera kugira ngo ube update kuri post zacu. Urakoze cyane, nyemerera duhure muri video ikurikira.